ndagusuhuje wowe unteze amatwi ubuntu umwami wacu Yesu Kristo bane nawe dukomeje na Zaburi ya 139 dusenge ushimwe Imana yacu yuko udukunda kandi ukatuba hafi tugushimiye ijambo ryawe duha umunsi ku munsi kuko ariyo ritungira ubugingo komeza ubane natwe muri byose mu izina ryawe Yesu amena. Zaburi yahimbiwe Yedutuni umutwa w'abaririmbyi ni ya Dawidi. Naribwiye nti nzirindira mu nzira zanjye kugira ngo nacumuze ururimi rwanjye, nzajya mfata ururimi rwanjye umunyabyaha kiri imbere yanjye. Nabeshejwe nk'ikiragi no kutavuga, narahoze naho byawe byiza sinabivuga, umuhoro wanjye uragwira, mutima wanjye ungurumana mu nda, nyitekereza umuriro unyakamo, maze mvugisha ururimi nti Uwiteka umenyeshe iherezo ryanjye n'urugero rw'iminsi yanjye, menye ko ndi igikenya. Dore wahinduye iminsi yanjye nk'intambwe z'intoki, igihe cy'ubugingo bwanjye kuri wowe kimeze nk'ubusa, n'ukuri umuntu wese nubwo akomeye n'umwuka gusa. N'ukuri umuntu wese agenda nk'igicucu, n'ukuri bahagarikira umutima ubusa, umuntu arundanya ubutunzi atazi uzabujyana. Mwami none ntegereje iki? Niwe niringira. Unyize ibicumuro byanjye byose, ntumpindure uwo gutukwa n'abapfu. Narahoze sinabumbura kanwa, kuko ari wowe wabikoze, unkura y'inkoni yawe, mazwe no gukubitwa n'ukuboko kwawe. Iyo uhaniye umuntu gukiranirwa kwe, umuhanisha ibihano, unyenza ubwiza bwe nk'inyenzi, n'ukuri umuntu wese n'umwuka gusa. Uwiteka umva gusenga kwanjye, tegera ugutwi gutaka kwanjye, ntiwicire amatwi amarira yanjye, kuko ndi umusuhuke imbere yawe n'umwimukira nk'uko basohokuruza bose bari bari. Rekeraho kundeba igitsure, mbona uko nsubizwa mu intege, ntarava hano ntakibaho. Uwiteka ahire ijambo rye.